umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye. Mbanje kubasuhuza mwese nshuti z'Imana, ndabashuhuje cyane n'abazakurikira iyi audio ntambukishe. Iyi audio rero ishingiye ku buhanuzi ndetse n'ubutumwa Imana imaze igihe impa, ariko noneho ikintu kinteye kuba natambutsa iyi audio ni iri joro iby'Imana yarayimpishuriye irambwira ngo nindangurure. Navuze ati ese ndarangurura gute, nibuka ko mfite telefone kandi telefone batambutsaho audio amajwi agatambuka kandi abantu bakumva bafite amatwi bakabyumva. Rero reka ntangire, ariko ntangirire mu ijambo ry'Imana riri muri Yesaya ibice n'bitanu, turahera ku murongo wa gatatu turangize uwa kane gusa. Ku bantu basomye bashobora gusoma bakawurangiza wose. Titire yaho iravuga ngo Imana ishinja Abayuda ubuhemu. Reka dukomeze duhere kuri uyu murongo wa gatatu, haravuga ngo yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, ni iki gitumye rwera indibu? Reka tugeze hano. Bene data, rero ikintu gitumye ngiye kurangurura ni ubwiyerekwa nagize iri joro. Iri joro nagize iyerekwa, nagiye kubona mbona hapfuye umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana wapfuye, uwo mukozi w'Imana yarazwe. Umukozi w'Imana yapfuye, amaze gupfa hacicikana abandi bakozi b'Imana bagenzi be abaje gusenga ngo bamusengere ngo barebe ko byibura yakira. Umwe akinjira undi agasohoka, undi akinjira asohoka, undi yinjira asohoka, undi yinjira asohoka. Ni ukuri bamwe bagasohoka bifashe ku matama, abandi bagasohoka rwose byanze. Yemwe uwo mukozi w'Imana ugiye no gupfa, abantu bamwe bazajya bazanamusengera yapfuye bavuge ati wenda yazuka. Ariko ntago azazuka pe, azapfa. Imana rero yambwiye ngo nindangurure mbivuge, ariko uburyo yambwiye ngo ndangurure mbivugemo ni uburyo nagiye kubona nkabona abagabo bagiye gupfakara, nkabona abagore bagiye gupfakara. Hari abakozi b'Imana rero bagiye gupfa. Ntago ari ubwa mbere Imana impishurira ibi, nuko nubwo yanyeretse uyu mukozi w'Imana ugiye gupfa, ahubwo yagira ngo inyibutse, kuko hari igihe Imana yabimpishuriye aribwo hashiraga iminsi mike irambwira ngo igihe kirageze ko mvugira ukabwira abantu banjye, ukaburira abantu banjye. Imana rero yanyeretse abakozi b'Imana bagiye gupfa, abantu bose bitwa ngo ni abakozi b'Imana ndetse n'abahanuzi. Abo bantu rero uburyo bazapfamo, bazapfa abantu bamwe bajye bagenda barira ngo ati bari abakozi b'Imana ngo babonye ijuru, babonye ubugingo. Ntago ariko bose bazaba babonye ijuru, nta nubwo ariko bose bazabona ubugingo rwose. Kuko hari abantu baretse bava mu byizerwa, bareka gukorera Imana, bacika intege barananirwa bajya mu by'isi. Ariko hari n'abakomeje bakorera Imana mu burwayi, ndetse bakorera Imana mu bibazo. Ni ukuvuga ngo bakoreye Imana abandi babivamo. Hari n'abiyitirira ngo bari gukorera Imana ariko badakorera Imana, aribo babo bazapfa bavuge ngo babonye ijuru nyamara ntaryo babonye. Tugaruke kuri iri jambo narimaze gusoma ry'uruzabibu.
Imana yarafumbiriye uru ruzabibu irangije irarwuhira rwose iruha amazi rwose ntako itagize kandi yari yiringiye ko ruzera imbuto rurangije rwera indibu ariko musomye neza musanga ko yabonye ko rweze indibu nta mumaro irangije iravuga ngo igiye kururimbura Imana rero irajije kurimbura uruzabibu rweze indibu yemwe bakozi b'Imana mwiyitirira izina ry'Imana muryiyitiriye ubu ngubu nyamara mbere Imana mwarayishatse murayishaka muyishakana umwete irangije bagirira neza Imana yagiriye neza abantu benshi Imana yatabaye abantu benshi Imana yatanze amazi Imana itanga amamodoka Imana itanga amafaranga abantu barakira bamwe barayubahaga barayisengaga ibagirira neza irabatabara ariko bageze igihe bwose batakera imbuto ahubwo bera basigaye bera indibu Imana nta kitakoreye abantu yaberetse urukundo rwayo ibagirira neza irabarokora harabo yarinze impfu zigiye zitandukanye harabo n'ukuri yarengeye ibahagararaho urupfu rwari rubasatiriye babibona ko byarangiye harabo yakuye mu rupfu bari bapfuye irangije irabazura kugira ngo babeho bamwe na bamwe bagiye birengagiza bagenda bibagirwa Imana Imana rero ije kurimbura uruzabibu rweze indibu. Nimunyumve Imana iraje kurimbura uruzabibu rweze indibu. Hari abavuga ngo biramenyerewe bandabimenyereye ibyo ni bisanzwe banyamuryijya nino. Igihe kirageze ko Imana ikura urukungu mu masaka. Igihe kirageze. Yemwe bavuga ngo mbere bavugiye ngo uyu muntu ngo azapfa ngo harimo n'umupasiteri uzapfa ngo mwarategereje ko umupasiteri azapfa muraheba. Impamvu Imana iyohereje abahanuzi bakaba bari guhanura ibintu mukabona bimwe ntago byegeze bisohora hari abantu benshi Imana ishaka ko bihana kugira ngo izabahe ubugingo niyo mpamvu mujya kubona mukabona bimwe bigenda bitinda ni ukugira ngo Imana yeze abageni bakizwe bave mu byo barimo ntago ari ukuvuga ko itakora ifite imbaraga ifite n'ubushake n'ubushobozi bwo kubikora ariko arabitegereje ngo bihane ariko igihe kigiye kugera agahe mwahawe ngo mugakoreshe niba mutaragakoresheje neza igihe kirageze urukungu rugiye kuva mu masaka kandi n'urubuto ruteze n'igiti giteza imbuto kigiye kurimburwa nimwumve Yesu araje araje kandi araje bidatinze araje yemwe banda bimenyereye yemwe ibyo ni ibisanzwe Yesu araje Umujinya w'Imana umanukiye abatuye isi bose. Nimwumve. Nimwumve yemwe igihe kirageze. Igihe kirageze k'ibisarurwa igiye gusarurwa. Igihe kirageze. Igihe kirageze nyir'umurima aje gusarura ibyeze n'ibiteze byose nagiye kubona mbona abagabo basigaye ari abapfakare ngiye kubona mbona abagore basigaye ari abapfakazi yemwe n'abana basigara ari imfubyi
Abantu bagiye gupfa, bagiye gupfa, bagiye gupfa, bagiye gupfa. Nukuri agahinda kazaba kenshi, mubabaro ube mwinshi, ariko igihe kizagera n'amarira ari amarira azakama ku maso. Nimwumve rero, musenge mwegera Imana cyane, uw'ubugingo nabushakisha imbaraga n'ukuri. Yemwe abakunda Imana, bubaha Imana, bari guharanira kuzabona ubugingo, kuzabona kuzaragwa kiriya gihugu, murasabwa gukora vuba. Mukore vuba, mukizwe vuba, mukizwe. Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, Yesu araje, araje.